Ino TV. Ben Nganji, umunyabigwi, umugabo byahamye cyane mu misango y'ubukwe, umunyarwenya ukunzwe n'abatari bake mu Rwanda no mu mahanga. Meze neza. Yego. Ndaho ndakomeye. Hakaba ari tante we. Hajya ni tante we, ni nyina wa, oya, hajya tante na nyina wabo bari bamwe? Oya, nyina wabo aba atuye mu cyaro, tante atuye mu mujyi. Ibaza bimunaniye. Neza cyane, ngo nibwo bwa mbere agiye gupfundura champagne nkamuyimana, pfundura champagne nk'upfundura intuza teremusi. Mukobwa aza ahantu bafata umugabo amaci menshi cyane we, nicyo nashakaga kureba, amaci n'impundu mwa bantu mwe, impundu mwa bantu mwe. Mukobwa aza ahantu bafata umugabo, mukobwa yasomyeho yumva biraryoshye, ati: "Kuki ibi bintu tutabikoze mbere ya korona koko?" Nk'uko ababyeyi babitegetse, nayitura iki Irene, twamushyingiye kandi twakira inkwano, naze tumushyingire. Ntabwo ari twebwe twamubwiye ngo akundane, naze tumushyingire. Barabimubwiye atangira kwirizariza. Turategetse ababyeyi ngo naze tumushyingire, twashimye umukwe, twashimye uriya mwana. Ndagira ngo imirimo yose arimo gukora yireke kugira ngo aze tumushyingire, ni umunsi w'ibyishimo cyane. Hanyuma mbere y'uko anaza, tubwire Olivier Ndati: umugabo ni nk'umwumbati, aho umujugunya aramera. Nta mugabo wemerewe kuma, umugabo ni wamujugunya muri Sahara azana imizi. Abagabo mwese amashyi menshi cyane, muhe abagabo amashyi mwa bantu mwe. Abagabo ni abantu bakomeye. Reka dusabe baramu bamutaramire, asigaye twakire Nayituriki Irene, umwana wacu utuje, mwiza kandi dukunda cyane, ariko kubera ko twakunze uriya musore twemeye kumumushyingira. Iyo ni inkumburwa y'ikirenga, aratambutse, bayikundira urugendo Rwanda rubere bategura iminsi iranuka, imyanya myinshi, umutwaro cyo ngwino unyagiye. Ibyo ngutekerezaho ni byinshi, ariko kandi ni mu gihe Irena wacu waturutiye benshi, mwiza we, uri umuziranenge, uwo mu mata bateze neza. Mbega Irene, urahora koma, Olivier wacu urahora koma. Amashyi, dutaramira umugeni. Yego yego, ni Ikinyarwanda dise. Tuhanagura ayo marira we, nkaguhoza tubonanye, sikibawe muhiye bibagirwe y'umubabaro. Yewe Irena wacu waturutiye benshi, mwiza we, uri umuziranenge, uwo mu mata bateze neza. Mbega Irene, urahora koma. Ahubwo rero bibaza byinshi ku mwana ukunda, ugasanga ari kure cyane, maze ugapima iki kirere ugasanga utagiheza. Yewe Irena wacu waturutiye benshi, mwiza we, uri umuziranenge, uwo mu mata bateze neza. Olivier wacu urahura koma. Ahubwo rero burya mu nzu utangira amatage, ubabanza amabanaga, ntiyibagizi yabaye myiza, niko byose bisimburana. Yewe Irena wacu waturutiye benshi, mwiza we, uri umuziranenge, uwo mu mata wateze neza. Ngo Olivier wacu urahora koma. Ahubwo rero iyo ni inkumburwa y'ikirenga, yatambutse, bayikundira ingendo. Ntuzongere kuganira n'abasore. Reka dusabe abagabo mwicare, mwakoze cyane, ibyacu turabikoze nk'abagabo. Dusabe abagore bose bari aha, ababyeyi mwese muhaguruke, n'abakecuru mwese muhaguruke, mwese aho muri, abagore mwese, mwese abagore, abakobwa mwebwe mwicara, abakobwa. Mwakire umugore mugenzi wanyu. Buretse, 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 buretse. Twumve ukuntu abagore bakira mugenzi wabo. Nimwakire umugore mugenzi wanyu mu ruhando rw'abagore. Yewe, yewe! Olivier, mwicare. Olivier na Irene, nta kindi kintu mwakora mu buzima bwanyu ngo mutumire abantu bangana gutya baze, nta n'ikindi wakora ngo uhabwe impundu zingana gutya. Mu bintu byose mwakoze mu buzima bwanyu, nta mashyi mwahawe, nta kindi watumira abantu bangana gutya. Bavandimwe, iki kintu mwakoze ni ikintu gikomeye cyane. Hanyuma rero reka dusabe uyu mudamu turitiranwa, yitwa Mukabingewe. Niko yitwa Mukabingewe. Ubwo urumva tuba buri kanya ari kuza nganizo, nkumva wagira nkagira ngo ninjye uri kwibwira. Hanyuma reka dusabe ababyeyi, kugira ngo ino gahunda yihute, dusabe ababyeyi babyaye Irene ko bahaguruka mu cyubahiro cyabo, bahaguruke bashimirwe mu ruhame. Ababyeyi babyaye Irene, natinda akahagera aha ngaha tumukubite. Barakoze cyane. Hari impano igomba guhabwa papa mu basaza bose azi gucuranga. Wenda mwihangane gatoya. Mu basaza bose amamiliyari azi ku isi, nta n'umwe wari waramubyariye umugore, ariko uyu mubyeyi yamubyariye umugore. Ndatimana ashimira sobukwe, shimira sobukwe, mushimire cyane mu cyubahiro nkugomba. Warakoze cyane kunkiza ubu busore, imyaka maze mbaye njyenyine njyewe uyizi. Umusaza bamwambitse ingofero, guhera ubu ngubu izuba ntirizongere kudondanga mu ruhara ngo haye inkinga ruhanga. Umusaza ahise asaza wagira ngo ni Museveni. Amashyi menshi cyane kuri uriya mubyeyi. Ariko ayo mashyi n'indyarya azayatanga ni ukuri pe. Reka dusabe mama nawe atambuke agaragirwe n'abana. Impano igomba guhabwa mama tumusabe nawe ajye hagati. Ni ubwitange bukomeye cyane kurekura umwana wawe, ariko ni ikintu gikomeye cyane. Ni agapfundikiye gatera amatsiko, ni igiseke cy'ababyeyi bashyingiye. Ngiyi impano igomba guhabwa mama. Mwarakoze cyane. Uyu mubyeyi wagiye ku bise by'uriya mwana ni inshuti ye cyane, kandi nta n'umuntu wamukundira umwana kumurusha. Ndababwiza ukuri, mama wawe aba ari umuntu ukomeye cyane. Amaraso umuntu azana ku isi 100% aba ari aya mama we. Niyo mpamvu n'umusazi yubaha nyina. Barakoze cyane. Dufate ifoto n'ababyeyi bose bari kumwe. Dufate ifoto n'ababyeyi. Ababyeyi bajye ku ruhande, nta kibazo. Ababyeyi bajye ku ruhande, abana bajye hagati. Barakoze cyane. Hanyuma dusabe nanone ababyeyi ba Olivier, dusabe ababyeyi ba Olivier. Mu by'ukuri ni urugendo rw'ubuzima rukomeye cyane. Aba babyeyi ni abantu bakomeye cyane kuri Olivier. Yabuze mama we kera, ariko agira mama uwamubereye mama. Aho mama w'umubyara atari, hasigaye dusabe impano igomba guhabwa umusaza kazana banyu, kandi arabashimira cyane. Reka dusabe papa ahagare hagati, umusaza ahagare hagati y'abana. Hagara hagati y'abana, nibyo byiza kugira ngo bigaragare neza. Gatera umugongo umugore wawe. Mwakoze cyane papa. Hanyuma kandi ndetse bamuhereze ni inshyimbo y'ubutware kugira ngo azatware imiryango iteka ryose. Yarakoze cyane, umwe mu bagabo rwose tuzi ufite n'amafaranga kabisa, ubona ko umuntu w'umugabo aba mu nzu y'igisenge kabisa. Ntabwo ari igitwe kimwe. Hanyuma nanone dusabe mubyeyi mama Imakire ko nawe ajya hagati maze bakamushimira. Aw. Okay. Yakoze cyane. Barakoze cyane. Hanyuma tugafata ifoto bose bari kumwe, tugasaba nanone Eugenia mama Byukusenge kwaba hafi. Dufate ifoto, mwakoze cyane. Umubyeyi nawe arapfupfunuye, ashaka gukora ubukwe ni byiza. Yahereje umukazana ati rekera umugabo. Barakoze cyane. Hanyuma basubire mu mwanya wabo, dusabe mama Byukusenge Eugenia, mama wacu, nyina wabo. Abakameramani baba bashaka gufata amafoto ya buri mwanya buri mwanya buri mwanya, ngo tutabicira akazira. Barakoze cyane, reka basubire mu mwanya wabo. Bakoze cyane. Uyu mubyeyi yitwa Eugenia, aratambuka ahagarare hagati y'abana nyuma yo kubahobera. Uyu mubyeyi ni nyina wabo, abashimashe cyane kuri nyina wabo, hakaba ari tante we. Hajya ni tante we ni nyina wa? Oya oya, hajya tante na nyina wabo bari bamwe? Oya, nyina wabo abatuye mu cyaro, tante atuye mu mujyi. Uyu uriya mukecuru, uriya musatsi we baramubwiye bati wa mukecuru we wazashizeho menshi, aravuga ati nta mpamvu yo kwirirwa wikora imisatsi utazi na nyirayo. Yaranze. Reka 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 reka. Ni umubyeyi ukomeye cyane mu buzima bwabo. Impamvu ikomeye cyane y'aba babyeyi, mbabwire ko aba bana kubera kutikunda babanje gushimira ababyeyi, hanyuma aravuga ati tubone twebwe kwishima hagati yacu. Hari impano Olivier yageneye umukobwa yakunze, nawe kandi hari impano yamugeneye, umuntu uzifite azizane. Uriya mudamu ntabwo aba mu nzu y'igitwe kimwe. Reka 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 reka. Oya, hari umuntu ubona ukabona aba mu makaro rwose. Très bien. Ariko se tujya tuvugisha ukuri. Hanyuma yarakoze cyane. Ni ababyeyi batatu. Buri Olivier afite ababyeyi batatu, murababonye. Hanyuma hari impano yageneye umugore we. Wumve kuntu aba bana batikunda, bakunda umuryango, hasigaye bakikurikizaho. Hari impano yageneye Irene. Hari undi muntu, hari udusore twajyaga tuguha utuntu tw'udukado twa feke feke twa nta kigenda, pu nta kigenda. Akira impano y'umugabo, umugabo uhamye. Hanyuma nawe kandi hari impano yageneye umugabo we. Kugira ngo umuntu yitwe umugabo ni uko aba agaragiwe n'umugore, naho urugo rutagira umugore ntabwo aba ari urugo, aba ari urukuta. Abagabo ndabizi muzi icyo bivuze, umugore adahari uko byagenda. Mwakoze cyane. Hari indi mpano nawe Irene yageneye umugabo we. Mu basore bose bamubwiye amagambo menshi cyane, ariko ahitamo Ndatimana Olivier. Kandi Ndatimana Olivier kandi akamenya no kuririmba neza cyane. Buriya ibi ntabwo biza kurangira gutya gusa atanaririmbye, ariko hahe mu bukwe bwe. Hari abantu bagomba guhabwa impano. Arashimira cyane ba nyina wabo, arashimira abamubereye inshuti. Hari abantu bakomeye cyane. Mukabingewe Pelagia yamugeneye igiseke gikomeye cyane kubera umubyeyi yamubereye mama, amubereye nyina wabo. Mukabisangwa Pelagia. Turagusaba ko utambuka ahangaha mu cyubahiro. Yatumye buno bukwe bugenda neza. Amashyi menshi cyane kuri uyu mubyeyi. Ubu bukwe bwa Muraji aheruka gusinzira mu cyumweru gishize, ibi bintu abiryamyeho muri iyi minsi, yari ategereje ko biboneka kandi bigera. Amashyi menshi cyane kuri uyu mubyeyi. Mw'abantu mwe, Mukabisangwa Pelagiya, mukabe ngewe urumva. Hari nanone Nyirasenge Jose na nyirakuru Mama Beni, twabasabaga yuko nabo baba hafi bakihuta cyane kugira ngo ino gahunda yihute, na nyina wabo Mama Inesi, famille Kayishema. Ubwo mpamvu mbasoma ni ukugira ngo baze gukurikirana gutyo ariko tudatwaye umwanya. Mama Jose ni nyirasenge, nyirasenge. Eh? Nyirasenge rwose arakoze cyane, ni akana kabo baragakunda cyane, ni umukobwa ukijijwe, aranasenga. Yewe data we! Ikintu nakunze cyane rwose, habe no kurira. Ahagarare inyuma ngo hari nanone Mama Beni nawe abari hafi, ni ababyeyi b'abasirimu vraiment. Uriya ni Nyirasenge Jose, ubona ko abafite ba nyirasenge bakiri batoya rwose, urumva. Mama Shenge, Kurira mu bukwe byavuyeho mu 1989 mu kwezi kwa karindwi ku itariki 26. Umukecuru araza asanga umukobwa arimo kurira, ati: "Niko mukorezwa n'iki?" Ati: "Ngiye kurongorwa." Ati: "Niko muko, ibintu bitishe nyoko ntibyice nyogosenge, ba nyokuru wawe uridegembya, wowe uri kurira toka." Kuva icyo gihe dushingira abageni baseka. Ha, Mama Beni ari he? Mama Beni, ndagira ngo nsabe abantu bose ndi kuvuga amazina babe hafi, babe hafi kugira ngo ino gahunda tutajya tumuhamagara aturuke kure. Mama Beni, très bien, nawe yakoze cyane, yafashije kugira ngo ubukwe butangire. Mama Inesi, umuryango wa Kayishema na tante Epifania, Epifania karimbo nzinza arakibuka nawe niba aririmbye rero Epifania. Uriya ni Mama Beni, Mama Inesi nyina wabo ni Mama Inesi, ni nyina wabo wa Irene. Abo ni abatante be, ba nyirasenge, ba shangazi. Mama Inesi, Mama Inesi yaje. Oh, nawe ababyeyi bakijijwe, amasengesho yabo. Amasengesho yabo, kariya kana kabo baragasengeye cyane, bakagakunda cyane. Umuryango wa Kayishema, kandi Kayishema nahoze mubona, umuryango wa Kayishema n'umuryango wa tante Epifania. Hakaba nanone impano nyinshi yateguye kuri uyu munsi umuryango wa bwana Kayishema, arakoze cyane Kayishema, arakoze cyane. Tante Epifania, sister wa Olivier, uwo ni muramukazi we. Mushiki wa Olivier ari he? Sister wa Olivier. Hanyuma tante Theodosia, ariwe Mama Teddy niko bamwita. Tante Epifania arahari, yahageze. Arakoze cyane umuryango wa Kayishema. Ifoto ende ende pya, bajye kwicara, bakoze cyane. Umuryango wa Epifania, tante Epifania ni umwe mu babyeyi basenga cyane, urara gusengera ukumva ibyaha biturutse mu musatsi bigeze mu ino. Ebana, ukavuga uti: "Impamba rwose ndayicyuye." Yakoze cyane, yarakoze cyane. Sister wa Olivier ari hehe? Arashimirwa na muramukazi we, ndetse na tante Theodosia, ariko na mama wa Irene hari indi mpano we bamugeneye, niba ihari baze kuyishyira hafi nawe yongera agaruke, baraza kwihangana. Sister wa Olivier, sister Olivier nawe hari? Sister Olivier. Uriya musaza se ni sister? Urakoze cyane. Nanone sister Olivia, tante Theodosia ari mama Edi ari hehe? Mama Edira, oh, Mama Edi, très bien, ngaho da. Ha. Ubukwe burimo abasirimu kabisa, ukabona ko hari abantu uvuga uti: Mfite famille nyine irimo abantu nk'abariya, baba ari byiza, umuntu abona aho yitemberera n'abana, bakabona aho bajya gusura mutante. None nabo kugirwa mama wa Irene. Hari impano ya sekuru Etienne yitwa Stefano, mama wa Irene. Hari impano yari yateguwe, sinzi niba ihari yabonetse. Sister Olivier ntabwo yaje. Ibaze Sister Olivier. Heroic Alan nabo bitegura n'ababyara be bita Roxane, Bria, Kete, Ketsia, Viateur, be bari hafi. Bo ni famille ya ni Arani. Mbarushimana Jean d'Amour, très bien. Hano ko ari famille nziza kabisa. Mu gihe nta yaba ihari, ubwo twafata ifoto asigaye, ariko impano ziba zanditseho amazina. Buri impamvu impano bandikaho amazina ni ukugira ngo umuntu batamuha impano itari iye, noneho yagera mu rugo yazambara zikanga kumukwira. Mu gihe impano yaba idahari, turafata ifoto, barayibazanira. Bakoze cyane, ni famille Desire, bakoze cyane, ni ababyeyi beza kandi bari serious kabisa. Oh. Mu cyubahiro mugomba, aramubwira ati: "Ndagushimira cyane," ati: "Ndakwambika ingofero y'icyubahiro y'ubutware kugira ngo uzatware imiryango." Yarakoze cyane, très bien, yarakoze cyane. Ese wowe uri ahangaha, iriya ngofero uzayambikwa ryari? Uri gukora iki kugira ngo uzambikwe iyi ngofero? Ngo ntacyo ngaho. Aha barakoze cyane, reka basubire mu mwanya wabo mu gihe iyi gahunda kugira ngo igende neza kandi yihute. Impano barayizana, ariko ubu ikigaragara ni uko uwagomba kuyibika atabikoze neza. Bakoze cyane. Nta kibazo, reka ababyeyi basubire mu mwanya wabo, tudakomeza kubahagarika ahangaha kandi binavuna. Famille Alexandre, umuryango wa Alexandre. Nabo ababyeyi beza babereye Ndatimana Olivier inshuti, banamubera ababyeyi. Impano yaba yanditseho famille Alexandre. Aramushimira cyane umubyeyi, yarakoze cyane, amashyi menshi cyane kandi mwa bantu. Hanyuma nanone hari Heroic na Alan baje. Heroic ni Heroic na Alan, ni abo basore n'abana baramwita tonto, n'abana Alan na Heroic. Hari nanone hari babyara be Roxane, Briac, Ketia, Viateur. Mu gihe baba bataje nabo baza, hasigaye ndakeka nta yindi mpano isigaye, reka turekeraho. Ariko hari abantu biganye na Olivier muri kaminuza bashaka gutanga impano, izo ntiti zirahagana hehe? Mu gihe baba bahari baza iyi impano bakayitanga. Ni abantu biganye na Olivier, abantu b'abasirimu kabisa. Oh, babana ni Roxane, dore Roxane nuriya, Ketsia nawe nguriya, dore na Viateur, Viateur nguriya, na Briac. Umva ko hari amazina agezweho. Ni babyara ba Olivier, oya, ni babyara ba Irene, n'abakuze n'abakuzini, barakoze cyane. Nkanjye imyaka ngezemo nta babyara banjye nabona, ni abasaza gusa. Ni ukuri da. Eh? Hari abantu biganye na Olivier muri kaminuza, ndagira ngo mubaho urubuga, mubaho umwanya batanga impano. Barakoze cyane. Hanyuma hari ubwo yarangizaga amashuri yisumbuye, twagiye kubona tubona Irena aguze umuvinyo. Tuti uyu muvinyo ni wa rubanza ki? Ati umusore uzankura iwacu niwe uzawusomaho. Amashyi menshi cyane kuri Olivier ugiye gusoma kuri uyu muvinyo. Hanyuma reka dusabe uwo muvinyo ko bawuzana. Ora ababyeyi turamwaturiraho umugisha, nzanira uwo muvinyo. Kandi umukobwa mwicaranye nawe aba hafi, aba akureba ko bikunanira. Ibaza bimunaniye. Neza cyane. Ngo nibwo bwa mbere agiye gupfundura champagne. Mpamo y'Imana. Pfundura champagne nk'upfundura intuza teremusi. Neza cyane. Umusore w'umusirimu aritonda. Amashyi menshi cyane. Umva, ndagira ngo turambure uno musore mwese ababyeyi muti tuguhaye umugisha, hindukira hano inyuma. Ababyeyi baguha umugisha. Reba hano ababyeyi baguha umugisha. Ababyeyi mwese tuguhesheje umugisha mwese. Reba na hariya hakurya mwese murambure ibiganza muti tuguhesheje umugisha. Wakire mwana. Ubwo kandi wakira w'ababyeyi. Umugisha w'ababyeyi akira mukuru wawe, yakirwe neza. Emera babwira ati felicitation. Uyu munsi ni umunsi ukomeye cyane kuri mwebwe. Mushaka kurekeraho. Ndetse uriya ni muramu we kuko ni murumuna wawe uriya musore. Neza cyane. Ni inkeri. Kamuhaye gake se? Ariko ntugajye usumbanya abantu, Jean. Nubwo icyo muramu wawe uzajya ugira, eh? Abo bantu ni umwe. Ntabwo bakiri babiri ubwo. Uwo ni umwe. Ndagira ngo impamvu ni ukugira ngo tubobeze imihogo. Irena, ubu niwe ugiye kwakira umugabo wawe. Reka turebe uko bakira umugabo, asigaye nibikunanira usubire mu rugo. Urumva, hakira umugabo turebe imbere abanyogosenge, imbere ya nyoko wanyu, imbere ya banyoko bukwe, bose baraha. Reka turebe ukuntu wakira umugabo. Haturebera bagenza gute umugabo ra? Ntacyo nirwa mvuga, barabikora uko bashaka. Mukobwa za hano bafata umugabo amaci menshi cyane we, nicyo ndashakaga kureba amaci n'impundu mwa bantu mwe, impundu mwa bantu mwe. Mukobwa za hano bafata umugabo. Madamu, uheruka gufata umugabo wawe hariya ryari? Dada, ntabwo uheruka. Ibaze. Ndetse nawe Olivier ntabwo nkubwiriza icyo gukora, nawe uri umuntu w'umugabo très bien, neza cyane. Kobwa yasomyeho yumva biraryoshye ati kuki ibi bintu tutabikoze mbere ya corona koko? Mw'abantu mwe, aba bana mubaha amashyi menshi cyane. Abasigaye mubakire, bashimire ababyeyi babo, mubakire, mubakire izo nzuho. Hari izindi mpano zije. Hari izindi mpano zije. Mama Mugenzi Denise Solange ari Mama Lucky batambuke bakira impano. Mama Mugenzi, ndagira ngo bano bantu uko mbasoma baze kwihuta. Mama Mugenzi Denise Solange ari Mama Lucky nabo batambuke baze bakira impano. Mama Mugenzi, Mugenzi Denise Kayigere Denise ahageze, yakoze cyane Denise, kandi nawe yatumye ubukwe bugenda neza. Imvune yagize ahaza kuryama kubyuka biraza kugorana kabisa. Mfite imvune pe. Akoze cyane Denise, akoze cyane nde mama Mugenzi na mama Raki aho bari batambuke. Mama Mugenzi, umuryango wa mama Mugenzi bakoze cyane. Solange ariwe mama Raki nawe yaba yitegura. Hanyuma dusabe, hari impano yagenewe pare umuntu ufite impano. Umuntu ufite impano yanditseho mama Mugenzi akoze cyane. Hanyuma oh, mama Mugenzi, mama Mugenzi ni nyirasenge, yo ni nyirasenge kandi ararwaye, ariko yavuze ati ubukwe ngomba kubutaha bw'umwana wanjye. Yakoze cyane mama Mugenzi, ni inshuti ya Olivier cyane, ni abantu b'inshuti cyane mama Mugenzi. Hanyuma pare Madame Alexandre, Madame Alexandre na mama Christian babitegura. Ura ni mama Mugenzi. Hanyuma ni impano igomba guhabwa pare. Ku bantu bafite impano, iyi gahunda turagira ngo yihute. Akoze cyane mama Mugenzi, usubira mu mwanya wawe. Yararwaye ariko aravuga ati ubukwe ngomba kubutaha, kandi biramushimishije cyane mama Mugenzi. Hanyuma dusabe pare, impano igomba guhabwa pare, twihuse cyane. Pare na madamu, pare na madamu, pare na madamu bakoze cyane, ni ababyeyi beza, ni famiye nziza. Hanyuma dusabe Madame Alexandre na mama Christian, hanyuma mama Mushumba na mama Tausi, abo bose baraza kuba bari hafi. Madame Alexandre, Madame Alexandre, hari impano yaguteguriye kuri uyu munsi, ni ishimwe rikomeye cyane. Olivier, umuhungu wawe, uyu munsi w'umunezero wageze. Ubona ko icyanwa rwose bagiteretse, nawe itama ryuzuye, yishimye cyane vraiment. Umwana mwiza cyane. Mama Christian, Olivier Ndati mfite indirimbo nziza cyane zo guhimbaza Imana. Mama Christian arahari? Mama Christian, Mama Christian, umuntu ufite impano ye ninde? Ntabwo banditseho amazina? Niyo. Niyo amazina ariyo baba bavuze mama Christian atari ryo ryanditseho. Mama Mushumba na mama Tausi, abantu bafite izo mpano babe hafi. Mama Tausi na mama Mushumba. Mama Mushumba yahageze? Mama Mushumba. Hanyuma itangazo, hari abantu ngo barimo kuyoba itangazo. Urabona ino sale turimo, nihagira umuntu wenda ushaka, wenda akaba ashaka nko guhagarara, ariko agahagarara nta muntu umuhagaritse, ari ubyishakiye ku giti cye. Arasohoka hariya ahita akata ibumoso, arabona uturyango duhari, niho rwose naho. Byumvikanye? Biri kumvikana, itangazo ryumvikanye? Umuntu urashaka guhagarara agahagarara nta muhagaritse, ari ubyishakiye ku giti cye. Ni hariya rwose, uragenda ukigera hariya utarasohoka hanze ubona ibumoso. Niba nta wundi, nta yindi mpano, Mama Tawusi. Mama yaje, Mama Tawusi, Mama Tawusi ntawe, Mama Tawusi, mama Mushumba, mama Mushumba, mama Mushumba, bakoze cyane gutegura. Ni imyaka bisaba kugira ngo bategure impano. Mama Mushumba, ni igiseke yamuteguriye, ni impano ikomeye cyane igomba guhabwa ababyeyi, kandi ni impamvu zirenze 1000 zituma iyi myiteguro ibaho. Ni amarangamutima akomeye cyane. Ino TV. Likinga, kora subscribe gutya.